我就想起来了嘛，我一般的话，你那俺们那女主播还有什么发言？吴思贵。Ubije cyose mu Kigali na mu ngewe mba nzingo niba umwa ari imyaka ibiri. Ndapagasagire kuri kizivanga mutuka ho ikize. Uka amena. Ese i telefone igura ngahe muvandi. Urabonye sabwa mfana. Hello guys, hello friends and our families. Tuwajie, tuwasubuje chane. Kuri chano ya Jackie and Felix drama. Kumirwa, na mbunguwa kuwa mgira na mbunye. Dekanani umutukuru kuhifu. Karibu chane. Hii, tuwasubuje chane. Mahu ipa na vana na mgeni. Kwa alusha vante. Uzubi. Uri Dorimboko. Dorimboko walikuwe mwona kwenye watu. Wasige wafu kwa mwini Dorimboko we. Kuhuya wafu kwa mwini ya watu wa nashoro. Kwa nini? Marene wanjye mu Faransa ro yambye atuva kuryo umuntu nakutuka usarije mu ikorera tibuko bafite umwabagira gute akorera gute zamugera ati burya gusubiza umuntu mutari kumwe ukashaka kugira ngo muhangane mutari kumwe ati ntago ari byiza nge ntago nabikunze marene wanjye ro mu Faransa ndamwemera cyane yambye iki nakambira ati nacyanze mba nziko yacyanze urumva ubwo rero sha uje wifugira ariko ubwo yabikuye ku nkuru twari twakoze wenda atangira gutuka abantu ariko mu bigaragara byo umukozi wa Yezu nazimu ntabo bari bahuye kandi twari twarukusha bagufata ibintu munsi niba ari agatwigo ugatangira gutukana kuri YouTube mugandi wa Marene wanjye umwamukorera azaguhembe pe umva Marene we inama yakugiriye nizere ko wazubahirije kandi koko iyo umuntu afashe umwanya agatukana atazi ngo wabivugiye iki wabivuze bikomotse kuki uwe atane wavuze agahita yifata akagutu iyi shami bari nawe yigaye ntabwo ari iki Franti ushobozwa ni iki nyine ni iki kiguha imbaraga iyo wumvise abantu bagutuka abandi bakaguhimba amazina abandi bakavuga ibyo utari byo abandi bakakubwira batakuzi ukura hehe imbaraga zo gukomera imbaraga njye ubwanjye ntazo mfite kandi wajya kubatumva ntazo tuba dufite imbaraga ntazo tuba dufite ariko hari ijambo rivuga ngo ushobozwa na Kristo ugira gute umpa imbaraga ushobozwa na Kristo umpa imbaraga ni ijambo muri Bibiliya rirahari nanjye rero iryo jambo ni ryo ngendera kuko ari ndi kuri moto nigeze gusa nkunganiriza nyohereza mesaje arangaya biriya bipfutse abasamariya baravuga bati ariko njya kuri YouTube guhakana n'umuntu ukavuga ati umujinya mwinshi ati ati gutya na gutya ati ntabwo duhamagara ati twe twakuzanye muri shopu senti twe nk'umuntu se kuri ahantu twagendana nawe batukanira bibore bikagaragaza ukuri numva yuko asa no kunyereza kandi nsanze ku mutima wanjye atari kwibuka ya mihanda y'Inyamasheke aka kanya waboye amata se uri kuri moto uri kugenda n'amaguru wavaga mu rugo n'amaguru ugiye gutembera mu isoko nta na bitanu by'inkoko ukagenda abakuri bimasa uri kubareba gutya n'amaso abaguha amahene uri kubareba ubona aka kanya usigaye impanuka ukavuga ati nanjye ntashye wenda ako kakanya ntibivuga baravuga ati umukobwa nariyemera ariko ngenzi ko namamaza izina rye uramanuka ufite ibyo bihumbi 400 nanjye niba araguka amasa ngize gute ndakabonye rero abakwibutsa bya bihe warabwiriwe uraburara cyane nuvuga ko wariye abantu ntibazavuge ko wiyemeye warabwiriwe wambaye ubusa ko uragenda biragaragara aka kanya ni wambaye umwenda 30-20 abantu ntibavuge ngo wabyimbye ubwo rero njye waho ngaho
mbese nagira ikintu mushimira urumva gitandukanye cyane byari tujye tugera guys tujye tujyana n'umuco wo gushimira abantu badushije muri ubu buzima kuva ku rwego rumwe kugeza ku rundi zava iyo urebye zava w'inyamasheke nko mu mwaka ushize cya myaka ibiri ukarana vava w'uyu munsi utandukanye hehe njyewe icyo gihe ntabwo nari nzi ngo ibihumbi ijana babitunga gute wicara ufite ibihumbi ijana mu isakoshi gute cyangwa wicara ufite ibihumbi ijana kuri konti gute ntabyo nari nzi nacunganwaga n'igihumbi gusa urumva kuvanamo amavuta kuvanamo puderi kuvanamo umwenda kuvanamo noneho yahene cyangwa yanga ntabwo byari gukunda ukavuga uri muri bwa buzima ntuzi ku muntu yiteraga ko arufe gute njyewe rero ndabivuga nyuma yaho bakaza babihinduramo ibitutsi uzaza ntuka ntabwo nzabisanga muri bya funguro yesu yageneye ni akazi ke mba ntiwamiki ukuri kwawe ubwo rero kwicara ngo wisiga na parufe nk'abandi kwicara ngo wambare akenda kabishije uhindura nk'abandi ntabwo byabaga habaga ari ukuzinduka mu gitondo ukajya guhinga ugatahasake nabwo wananiwe wajya kuvoma wajya gukura ibijumba wajya gusoroma sombe cyangwa se wajya gusoroma ibishogoro nubwo inaha ari abakire gutwara abantu bazi ibishogoro cyane cyane urumva rero yuko bwa buzima ubu ngubu aka kanya turimo ntabwo wabugereranya bwa bundi bwahe bwo mu cyaro njyewe iyo abana bazamutse ndabikunda cyane umwana akazamuka akavuga ati njyewe ukuri kwanjye nabayeho muri ubu buzima pe nabayeho muri ubu buzima ariko senteye umurongo niba ari akazi ko mu rugo naragakoze nzi ko kababaza ndasenga imana ngo ukankuremo ariko noneho wakuze uvuga ati njyewe inkunzi uyu muhungu nzirasakuke oya ngwino uvuga ati ndasenga imana indemere ubundi buzima bushya indemere andi mahirwe yandi ya kabiri mugane watewe ibyo ni byo bintu naho ubuzima bwo mu cyaro ubu ugize uti ngo umukobwa akazambo nzira sakuru uyu munsi ese reka dukomoze nko kuri Joyeuse ndakeka ko hari ikiganiro wigeze no gukorana ubundi Joyeuse wowe umubonye gutya ukareba ibintu yawe urumva yasohoye indirimbo yaza munsi nyine nk'abandi kuko nawe azamuye ariko ikintu mbona kitagushimisha ibyo ari byose ni ukuzamukira ku izina runaka ubona ntaho byakurira wenda ariko tukubyita ubundi wowe ubona Joyeuse ntazi ari mufite kuko tuno simbuzi simenya ndetse no kubumenya pe simbikeneye kuguma ntamuzi kumva ko ntacyo bitwaye no kumumenya ntumva ko ntacyo bitwaye njyewe uriya mwana w'umukobwa nabonye abagore benshi bakora ibiganiro bavuga ngo bagakurikiza ntacyo ari mfite ahubwo ntarebe uwo aririmba niba ari kumwe nawe kandi prince ngiye nongereho n'akadomo izina perezida wa repubulika ni izina ryo kubahwa ni izina ritinyitse abantu bose tuzi ko ritinyitse gukora ikiganiro akavuga ngo ngiye mu rukundo rwanjye na runaka ngo ndabishimira perezida wa repubulika urumva aho ngaho hari nk'iki ubucucu iyo uvuze ngo aha harimo ubucucu n'ubuhone ntabwo ari ukuvuga ko umuntu wigize ngo umwanzi perezida niba ari perezida wa koperative y'abanyonzi atari perezida wa repubulika urumva wenda aho ngaho niba bigenda biza ntagaragaze ko ari agatwite ahubwo agashaka kandi agashaka no kukwemera yuko ari byo rwose tuno bari kumwe gutya kandi ntabwo bagurira twebwe twese twazamuwe n'amazina y'abantu jupiya urumva hano hari abavuze ngo kagame nawe ngo niko yazamutse ntabwo nigeze ndirimba umuntu yuko nzirasakuke uririmbe imbogo gusa ntawe nigeze ndirimba ko azanjyana ipari atanyuze cyane ntawe tujye rero tugira ubwenge niba n'umuntu umukunda ugomba kurekera mu gutwi ko ntaba kubaza bati se ko atari umukobwa uyu nguyu uri ubona kuko ari byo ukavuga ati se bibaje yesu amfashije cya cyiza kikaba wa muhungu akambenguka nishimye ariko ntushyireho umukono yuko ariko biri kandi atari ko ako se papa hari ikintu ndiko nibaza nk'ubuye urajura muhuguye uramubwiye ejo heza nka murumuna wanjye njye maze igihe muri iyi mihanda ibintu kiba mbona pe byo pe aho kandi yumva ko ari byo we yumva ko ari byo wowe n'inshuti ye urumva ko ari byo ariko se nuba witeranya n'abantu nka kuri ya bandika nka dukomenti bagutuka ese cyangwa nakakubwira ko uri n'abantu benshi rero umugisha wawe uri hafi kubera yuko hariya ushobora kubura nk'umuntu ati
nibuna gukora ikiganiro ndiyoherera amagambo ntabwo babasibyo bapanze n'umunyamakuru icyo cya kiganiro kiragushaho wowe komeza kuko uri kurenga nkuko woseka hanaga ya ndo nkwicara mu buriri amandika suba yeze wowe ratanyibyo wowe dore imbogo ibiki wowe dore imbogo kurutsa na gutya wawe ubinda kugana ariko nanone natekereza imbere ibuka ko hari umugabo Yesu ugira ngo mene kwishyamba ubwo rero bya bindi ntabwo ngewe mbihereza mbihereza agaciro wa wundi naza kurwanya aguca intege uramwihorera dore imboko ndibuka amafaranga ya mbere nayibonye kandi ndahamya n'ukuri kwanjye yuko nta n'ikindi gihangano nakora ngo ibitinge nka dore imboko nabonye miliyoni nyinshi miliyoni ibihumbi ijana niyo mafaranga umuntu wa mbere yanyoherereje niba rero nawe aza akavuga ati inzira zitakubwaho gake akagusevingira magana atanu cyangwa ijana ni ukuri nabiri ariko twebwe turavuga ati ese cumo afite iterambere kuriya nawe yari umukozi wo mu rugo nihereyeho kara ni akazi gasuzuguritse se buriya yagujyana rero iyo twaje muri ibyo ngibyo tuba turi kuvugisha ukuri kw'ibigaragara ariko ibigaragara kandi bitagize bitatureye ariko tukagomba kubivugaho kuko ari iyo shobize turimo ubwo rero nawe mba numva yatekereza nkanjye akavuga ati kurusa imbere dumva umufana n'abana benshi bo mu cyaro bamufana afite abafana b'abana se ese ni umugabo ufite umugore twe turi abafana ntabwo kuba umufana bihuriye n'urukundo nawe mba numva nawe yatekereza yavuga ko ari umufana wa jimushi zigeye ariko kurusha uca ibikuba bigize bamuha ikiganiro baramubaza bateze afite sheri wa papa umuntu uri gusenya uko abantu ati ntabwo yigeze agira gute ntabwo yigeze asezerana ntabwo tubizi ugomba kuvuga ati sheri arahari ariko se hari igihe Yesu yamfasha nanjye akamuhitaza cyangwa umuje nakura mu nda ariko ntubishyireho umukono yuko ari byo yose nk'ubuvava nk'ubu ubifashe gute we ku giti cyawe wasanga wenda mu ibanga rikomeye juno ari sheri wajwayeze mu ibanga ryawe ejo ukabona baguhaye save the date wabifata abana barasezera ukabona mu gihe umugore yagenda byose wavugaga ubirwanya bikanga nigeze mbabwira ngo turareba mu bigaragara ibiri amabanga urumva ntabwo tubizi ariko mu bigaragara ukurikije aho jwayeze yari avuye n'abanyamuhungu ageze ubwo nari ntacyo ariko kandi mu mabanga yabo bibaye binahari ariko bafite kandi nta na bivu kandi nta na jwayeze yaba ari umugisha pe ariko se mpamvu reka wenda twinjire mu buzima bwawe gato cyane indi ku gato cyane ugira umukunzi nta mukunzi ngira pe ubu igihe cyose umaze kigali nta mukunzi ngewe mba nzi ngo niba ari umwana ari imyaka ibiri ndakagasagire kuri iki zivanga muturuka aho rigeze ukavuga ati nijya kubandikanya gupagasa no gukundana ntabwo bizava ese reka muri iki ngiki iteje imana nimfasha nandi zambereza uwanjye mbese aba ari ibyo ngibyo ntekereza ku bintu mbese nta muhungu ujya ubona uvuge ngo uyu nguyu rwose abaye ananyimisha kandi andarangurure nahita mbyemera ko bavuga nta muntu urakubwira mu maso ngo uvuge ngo uyu nguyu rwose kuba umugabo wanjye byaba ari ishema birashoboka buri wese afite ikintu yifuza ariko si twese ku byo twifuza ariko biraga bibageraho none se nk'ubu ngubu wumva uzashaka umugabo byibuze nk'ubu uri gupagasa nk'ubu wumva ugiriwe umugisha kwa kundi nyine inzozi z'ibimama ngombwa nko mu gihe wihaye kugira ngo n'abagukurikiye basanga ari umugabo wicecekeye avuga ngo ndamutse mbibwiye dore imboga uyu munsi ku bantu batari babizi ubundi dore imboga mu buzima busanzwe yitwa Valentina aba ari byo mujya mumwita dore imboga n'indirimbo yitwa dore imboga cyangwa se ku bantu wenda batari bazi iryo zina mujye mumwita vuba mu gihe cy'akazi wenda dore imbogo riremewe nta kibazo ariko mu buzima busanzwe ntabwo umuntu waza umutekano umubwira ngo dore imbogo cyangwa se ngo ibiki n'ibiki ni vuba azasezerana mu murenge witwa Valentina akora ukwe mu murenge witwa Valentina nubwo mu buzima busanzwe witwa Valentina iyo urebye uyu munsi uba ubona ari ukubera iki urushako se cyangwa abantu babana ingo z'ubu kuki amadivorce ariho yiyongera iyo ugereranyije ubona biterwa n'abita ko umuntu ni umuntu urumva kuko umugabo aragushaka yabona utagize ejo yabura n'umukobwa wese akavuga ati reka uri gukoresha naba mubyaranye kabiri gatatu akaba utana n'abana gusa ni umugore
ni nkuru urumva kandi ni nawe usigeze baravuga ngo ni iterambere ndetse kujya imbere y'umwami wanjye ndarira ndamubwira tugana nyine ndamubwira ngo nitana niwe yesu ndashaka arankihorera ndarira maze kurira nsubiza amaso inyuma iwacu mbere ubuzima twakirukiyemo uburyo mama ari umugore nta mugabo afite ndebaho ndakura amajyambere mbona ntaho ndeba ibibazo byose ndamubwira ngo ariko we ashobora kuba atanatemera ko nihuta ngo nzuke mbite nsinzira hari icyo yagize gusa yangeneye ariko kandi ubwo butuma niyahura ntakare ese ariko nihutire yiriwe ngize gute yiriwe nabishora rwa rugo urugo ruzambaye umusaraba urugo ruzatuma niyahura ntakagire gute ntakaruma namaze igihe kinini cyane nakwita ko ari umwaka iri jambo ndimwandikira cyangwa ndisubiramo gusa ntabwo ntayo mbikorera ngo muri amasengesho afite ingufu kandi niyo agiye kuzuza arambwira ngo senga ubwo mu isengesho ryanjye ntayo nkamubwira ngo ntusambire rwa rugo rugira gutuma neza kuko njyewe buriya njya nkunda kuvuga ngo yesu nase ni ababyeyi beza bazi neza kutiza sibyo bazi neza ko nta dimba wiza kubera ingabo muri rwa rugo ufite bazi neza urugero rwawe bazi neza yuko nta kazi kaguhemba amafaranga menshi muri rwa rugo ufite urumva ko bagifite imvune ndende usibye ko bombi batakavuga ko inzu zifite zose barabishoboye ubwo nkabaganiriza ko kuganira na siko na nyoko ariko ati mbere y'ibyo ngibyo niba ari ntabwo hakiyongeraho umuryango ukennye udakize ariko nanone nagaruka bakora ibitangaza ubwabo bagenera umuntu icye ntabwo bajye bagenerwe icyo babonye kigukwiriye icyo bakugenera havuga ntibyanze bikunze hari icyo bagize hari icyo bakuzeho hari icyo bakuzeho buri wese akigurishaho ndakuwe ubundi nkatuza nkavuga nti uko ndi muzima ngo uhumeka afite amaguru n'amaboko nishimye reka nkore hanyuma ejo ariko kandi niyo kitahaboneka ni ukuri nta mutima we nzasinzira mu mahoro sinzira igihe kigeze sinzira mu rukundo rwawe kuko urareba ubwo hanze akumuhora wareba ahangaha atabacye abantu bane wareba ahangaha ati umugabo akutanye abana batanu mbese nyine sikabona ni ibibazo rero ndi ndabwira nti ibi ngibi byose bibasi nabishobora nko kugira ngo umuze n'umugabo umwica nko kugira ngo umuze n'umugabo ntibugire ishyari ngewe nkamwica ntuzagire gutya ntuzamwite ariko uba bazi igize gute bazi igikuru ku buzima bwawe ntose fafa iyo urebye mu ngo z'umuntu ukumva ko umugabo yishe umugore umugore yishe umugabo ese muri wowe uba wumva gahunda yo gushaka ukifite cyangwa ako kanya uyihagaritse wowe ukajya kwitekerezaho nyuma ushaka gusa ntawe wifuza ibyiza bihari ariko urumva yuko kuriya kwica ni ibintu biri fo nshuti yanjye leta yarabyoroheje nujya ubona umugabo akubangamiye aho kugira ngo wowe nawe umwe yice undi ujye utandukana nawe akiri muto murabyumva rero ko ushobora kutugira inama twese nanjye ndimo kuko uko bisa kose ariko tutaragikuje ni iki wabwira umuntu umaze iminsi uvuga ngo ngo niba ngo ari abanyagiki bazasubira iwabo n'amaguru ngo abanyacyambu ngo bazasubira iwabo n'amaguru utamuvuzeho utamututse mutanazira cyangwa urazira utamuzi atakuzi yangiza ngo muzasubira iwabo ese niba yabwira gakwiriya cyangwa yavuga muri rusange niba ari muri rusange niba ari nanjye ni iki wabwira yewe mfite umwana wampamagara
umwami wanjye ntabwo yambwira ati kigeri iwacu ikigeretse wo twegwanya cyangwa turakundaga niba n'abanyarwanda batanabizi babimenye aka kanya ntabwo nahura n'umunyacyangugu naheze ku nzira nari naburaye nabwira usibye ko bitabaho kubera urukundo rwa Yesu mbaga narwo ntabwo ntekereza ko nagira aho muri iki mu kuri ntabwo mbitekereza ni ukuvuga ko nishyize hejuru nabyo ntabwo nabibura ariko ntabwo nzabura itiki ndi kumwe na Yesu ese iyi telefone igura ngahe muvandimwe barabona iyi telefone wabura itiki mana nk'ibibazo gusa abantu nyine barivugira ariko ubundi ntabwo dukwiye niba na Yesu ubwe umwana w'imana yaraje bakamutera amabuye bakamubamba uhera he nk'uvuga ko wowe nta wagutera ibuye nta kazi ke nta mutima we ngufite cyane ko ntagize niyo wumva ibyo akora hari aho ahemberwa tuguma dukora ariko abantu b'icyangugu bafashe hasi kuko ntawe ubangiriye mbaje nujya ugirana n'ikibazo tuvuge for example ujyanye n'ikibazo na vuba ubwira vuba ariko kuvugira muri rusange uvuge n'uwitwa Jacqueline ubwe n'ubashakari vuba umuntu ntibitanye ikibazo si byiza abashi bose avuge n'iki n'iki abashi niba warahemukiye n'umushi umwe ubishyiramo abashi bose nta n'umushi ugihemuka abashi barahemuka mbese mbese n'ibintu ushobora kurira kandi atari meza shazi mbese ntabwo tubizi ariko icyo nzi icyo mbazi wo nuko bakundana uko bisa kose barazamurana rero murabyumva ko uyu munsi twe twabazaniye vava cyangwa se uzwi nka dore imbogo twakwishimiye cyane ishami yacu ya jack idutegetse turana ni ukuri uzongera unagaruke tuzaguma tubane nk'abavandimwe gira icyo ubwira abakunzi bawe no muri rusange abadukurikiranye abakunzi banjye uhereye mu bufaransa pe hari abamama benshi nagiye ngiriraho umugisha cyane yitwa icyizere tuva i rwanda tukunze n'amafilime badukurikirane kandi imana ibahe umugisha buri kimwe cyose mukora kibe gitoya kibe kinini abafana banjye bubatse ingo imana izubake neza umwana zihaze murakoze cyane rero twari turi kumwe na vava cyangwa dore imbogo ni cyane ya jack and felix drama nakoze kudukurikirana mukore subscribe share like and comment tuzamubagarurira nimubishaka mwandika ngo muri comment mutubwire undi muntu mwakunda ko tuzana ariko kandi vuba turacyari kumwe n'undi muntu ukazi haba mu gitondo haba n'ijoro mukabiri murakoze cyane.